banyarwanda banyarwandakazi nongeye kubasuhuza ndi mayiko mupende wongeye kugaruka hano kugira ngo ngire icyo mvuga kuri politiki y'ingoma y'igitugu ikomeje kuyoborwa na kagame mu rwanda ikiganiro si nk'icy'ubusanzwe kiraba kirekireho gato ariko kimwo ibisobanuro by'ibintu byinshi bamwe badashaka kuvuga abandi badashaka kumva kubera ibinyoma birimo gutekanika kenshi byubatswe na sisitemu ya kagame n'akabarebe n'abandi ba mbarebe benshi muri iyi myaka mirongo itatu yose ishize niyo mpamvu bigora bigorana n'abantu benshi bakaba batumva bashaka kubyumva kuko ibyo bamenye igihe cyose ntabwo bisa n'ibyo ngiye kuvuga kagame ubu yongeye arazamuka azi inaha muri amerika asize ibintu bicika mu marembo y'u rwanda yaje nk'uko bisanzwe nk'uko tumuzi kwiyamamaza no kwerekana aje muri ibyo bita za us national pureya burekifasti ndetse aje no muri rwanda de muzi ko mwese rwugarijwe n'intambara kagame yarushoyemo mu karere kose muzi ko inzara irimo kunuma mu majyaruguru mu majyepfo uburengerazuba mu baturage umusibyi wa mugi wa kigali na komveshoni Center kagame yerekana ku isi aje gukoresha amafaranga atagira ingano n'imiryango ye no kwishimisha no kwiyamamaza kugira ngo azatorwe kuri ejo bundi muri makumyabiri na kane mu kwa na karindwi akomeze ayoboze rwanda igitugu ntabwo yitaye ku baturage b'u rwanda rero nitaye kuri izo ntambara kuko azi ko abantu abana yaba de bari ku rugamba bararwana barahashirira abana b'abanyarwanda kuza kwa kagame muri amerika rero hano ni nka byenda gusetsa mwese muzi ko kagame yerewe aturuka abanyamerika n'abanyaburayi mu mvugo zi nyinshi iyo anenga abo bamugira inama zo kutabangamira amahame ya demokarasi cyane cyane kugundira ubutegetsi agahindura constition kugira ngo yiharire igihugu cy'u rwanda nk'aho ari akarima k'ubwite ingingo ya kabiri kabirahure atuka abanyaburayi n'abandi bo mu burengerazuba ni uko bamusaba kudahongera uburenganzira bwakiramuye umuntu mu rwanda cyane cyane kwica abatavuga rumwe nawe cyangwa bavuga uko babona ibintu mu buryo butandukanye n'ubwe akica abanyamakuru bigenga akica abari muri opozisiyo amashyaka ya opozisiyo n'ako ntayigeze ko ntatuma abaho akica abahanzi n'abandi bose yikeka ko batavuga rumwe na bo bamwe baricwa abandi bagafungwa abandi bagatotezwa bagahunga igihugu muri myaka mirongo itatu kagame amaze ayobora ingero mwese murazizi ni nyinshi ibi bituma Kagame tukana cyane cyane abanyamerika bayikururamo buri munsi ni ukumubuza guhora yuvurana no guteza intambara mu bihugu bituranye cyane cyane gutera kongo ni ugufasha cyangwa gukoresha imitwe ihora itera iterakongo iki gihugu cya amerika bimenyekana neza yuko henshi ari intangarugero mu by'amahoro n'umutekano ndetse n'ibya politiki ku isi hose iki gihugu rero cyanenze kinagira kagame inama mu bihe bitandukanye inshuro nyinshi ku bwo ibikorwa bye by'urugomo n'ihohotera ry'icyemwamuntu ariko kagame yariyangiye avanira ibiti mu matwi ubwo mwumva ubwo iki gihugu nicyo gitunze kagame nicyo gihagaritseho leta ye gitanga amafaranga menshi ku ngengo y'imari ya leta akaba ariyo ihagaritseho iriya leta kagameho arayidoga yuko yateye imbere yuko ari igitangaza mu bikorwa yakoze ayobora u rwanda n'ubwo ayo mafaranga yose kagame yafata akayishyira mu mifuka akayikoreshereza ibye n'umuryango we ndetse amenshi agaruka hano akaza agakora za forode bamwe mu bamwumva andi akaza guteza akajagari ahiga abatavuga rumwe na we andi ari mu makamyo hano muri amerika n'ahandi kagama horatuka abamuri aya mahanga amuharabyamishije ubundi mu biganiro bye ko ngo bakora imirimo iciriritse ngo kora abakene ko bahunze bamuhunze bahunze ubugizi bwa nabi bwe maze ngo bakaza kubaho nabi muri aya mahanga abanyarwanda baba muri aya mahanga hafi mirongo icyenda na gatanu ku ijana baje bahunze ubutegetsi bubi bwawe kagame bumaze imyaka mirongo itatu abandi bakaba baraje ku giti cyabo bashakisha ubuzima abandi banyarwanda hafi gatatu ku ijana ni intore n'abamenyeko ba kagame agenda purantinga muri aya mahanga cyane cyane yashingiye za bizinesi ziva muri ayo mafaranga yose ahabwa n'ibihugu bindi byose by'ibiterankunga n'ayibaga muri kongo guhera ku bantu barimo bakora za furode muri amerika aho hose hari amafaranga ya kagame ahandi kagame yamenye amafaranga ni ibikorwa byinshi yakoreye muri amerika by'ubucuruzi amazu za bizinesi ndakubwira ngo hamwe harimo za forode zirimo amafaranga ya kagame kandi amenshi yarahaguye kagame na Kabarebe bapfuje amafaranga menshi hano muri amerika kubera za forode ziriho zihakorerwa ndetse nawe ari ubwo ashobora kuba yabakurikiranwa ari mafaranga ayajugunya mu bikamyo ibyo yumva mwumva ahora aririmba intore yazidi mu makamyo menshi zirwo zizenguruka amerika zikorera kagame rero abantu bose bahunze kagame birasekeje yuko ari bo atuka kandi agasubira akaza kubasabiriza amafaranga hejuru yaba yarahawe akayimira n'umuryango we hari n'andi mafaranga menshi cyane kagame yatakaje akomoka mu byo yibye muri muri congo yatakaje haba mu burayi ndetse n'ahantu muri amerika kubera ubujiji bwinshi bwa kagame no kwibeshya yuko ari uzi ubwenge kurusha ubw'abandi abo yari yarashinze iyo mitungo y'impinini iri hanze baranayiyandikishijeho ngo bitazamenyekana ko ari iye iyo mitungo birumvikana ko ari imijurano rero abo bantu iyo bafashe nabi maze imitungo barayikukanira kuko nta bundi bushobozi kagame yari agifite bwo kwigaruriza kuko ntushobora kwishyuza umuntu ibintu by'ibivurano bitigeze binyura mu mucyo ibyo rero bitakaje iyo ni indwara nayo Kagame arwaye kubera kwifata nabi kwe ubu rero abanyarwanda banyanyagiye hanze aha baraza muri za rwanda de bagata umwanya bakabagiriye akandi kamaro maze bakaza gusingiza umwicanyi umuvura ruharwa umuvura ukwiriye kuba ari mu buroko kubera amaraso menshi yamenye abanyarwanda ni ibihabe kandi nini n'impumyi bagiye inyuma ya kagame ngo ubwo niyo ntwari ngo irwanira inyungu z'abatutsi da impamvu mvuga ibi ndabizi kagame ahora babeshya ibyo ari abatutsi bo mu rwanda ari abo mu karere ngo nibaharanira ngo araharanire inyungu zabo zahe zirakajya abatutsi mwese rero mubimenye kuva uyu munsi nta muntu kagame yigeze aharanira kubaho kwe kwiza ntawe yigeze arwanira intambara kagame abavuye ubugande bose barabizi abato n'abakuru abari mu nkotanyi barabizi abahoze mu rwanda n'abavuye mu yandi mahanga barabizi n'abari mu byo bwoko kandi n’abahutu bose bari mu rwanda baje gukorana na kagame barabizi kuko nta nabo nta muntu kagame ashaka nta muntu akorera kagame igihe cyose yarwaniye inyungu ze ku giti cye abatutsi bari mu rwanda urugero igihe cy'intambara cyose wabwiraga kagame yuko bafite impungenge nk'uko twese twari tuzisangiye z'uko abantu bari imbere mu gihugu bashobora kuzashira intambara iramutse yerekeje i kigali iteka kagame yavugaga iriya ayi donti keya ye iriya muhora mwumva ndetse akavuga yuko yose bose bari bari ba ibisambo ko nta tandukaniro bafite na bariya twarwanyaga ibyo ntarabyiyumviye buri gihe kandi kenshi biva mu kanwa ka kagame ndabivuze kandi nzabivuga neza igihe nticyari cyagera kagame yahanuye indege nta n'umwe agishije inama haba muri biro politiki ya fpr haba muri hayi komande ya gisirikare kandi yari azi ko abantu bazashira ndetse yanagiye abuza abashaka kugutabara kubyivangamo kuko intego ya kagame nyamukuru yari ukubona yafata ubutegetsi akaba perezida nta kindi rero imfu z'abatutsi kandi ndabivuze cyane ndangurura ngo kagame ntiyigeze azitekerezaho nabo usa kagame yisha abahutu urubyiruko rw'abahutu muri mirongo kera na kane icyenda na gatanu umaze gufata leta abo bahutu banywe n'abatutsi mu maperifikatura yose nta vangura n'abatutsi nabo bicwa mu bwinshi bari basigaye barokotse ibyo biri kuri kode birazwi kandi muri abo bicwaga harimo abacitse ubwo bwicanyi cyangwa babuturutse baba abahutu baba abatutsi abo aho bari hose bazaba witinesi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda mu mutara mukwa cumi n'abiri kagame yafashe yohereje dmi irasita gisi yuzuye urubyiruko rw'abatutsi bava i kigali mu marembo ya nyagatare ashaka gutangira abyitirira abacengeze ngo bari bakomotse i na byumba ariko ntago yinara inyize rero ikozemo n'inama mbere yera yo kurega biro ibi byari imbarutso yo gushaka kongera gukubura abahutu mu mutara ibyo byarakozwe muri uko guhura abahuto bo mu mutara yose porofegitora y'umutara yari yubatswe nyama z'akanya gatoya ngira ngo yari iyo mpamvu muri uko guhura abahuto bishya abatutsi benshi za kaburimbo za gitoki za he hose abatutsi nabo bayorewemo barihicwa urugero ni muganga witwa karekezi wa karangazi mukuru witwaga karikezi noneho w'umusirikare umuganga kapitene wari muri foziro tu burigade aho abatutsi igeze akorera mu nyungu zabo ryari none abanyarwanda ari abahuta ari abatutsi murajya muri za rwanda agiye gusingiza uwo mwicanyi kwamamaza kagame koko ngo akomeze ayoboze Rwanda icyo gitugu kugeza aho umwuka uwo niwe muntu mwirwa mu ririmba kubera inyigisho za kagame n'akabarebe yuko ari intangarugero self stired hero umuntu muvuga imyato ko ari we mwana w'u rwanda ngo ko yakoze ibitangazwa by'indashyikirwa ngo watabaye abatutsi da muri jenoside kuva ubu bimenyekane neza ndababwiza ukuri kagame arapiye na arapiyefu nari imbere umuyoboke nta muntu n'umwe yatabaye muri jenoside nari umusirikare ukuri abandi kuva intambara itangira haba mu murankisi haba no mu myaka na iya ntambara ndanayisoza kuva none nkuyeho ikinyoma na poropaganda zimaze imyaka mirongo itatu zi zikorwa na kagame n'abambari be bakeya dore ko uzabone za disikuru zose zivuga iby'intambara n'amateka na jenoside yazihariye ko abarebe nta wundi ushobora kuzivuga ko nta ntawamenya ubwo bufindo bazifindafinzemo nta wundi mu bitwa abasirikare muzabone ko hari uburyo uvuga ayo mateka nibyo kagame ya findafinzi baricara n'abatekinisiye babo niyo mpamvu ziriya mvugo nta wundi wazivuga usibye ko abarebe cya kagame niyo babiziranyeho bonyine ibyo ntibikwiriye gukomeza rero iyi pasiwadi ya politiki ko abatutsi bari mu rwanda hari ibikorwa byakozwe n'ingabo zacu za rapi z'inkotanyi ngo batabara cyangwa barukora abatutsi ntabwo ari byo siko bimeze ibinyoma ntibikwiriye kwemerwa ngo bikomeze biba amateka y'u rwanda nibiba ngombwa kuri ku bwangi nzandika ibitabo bishya mu mwanya muto nigisha abanyarwanda n'isi yose uko byagenze kuko ntibyigeze biba abasirikare b'abana bakomokaga mu rwanda bari mu nkotanyi barabizi abaturage bose barokoze genocide barabizi abaturage b'abanyamuryango bakadire bashoboye bashoboyekurokoa mu rwanda barabizi ibabantu kubera ko bahiye ubwoba ntawo yashaka kuvuga kuri ko bazi ko akagame ari umwicanyi bazi ko azabamara nabo bose barokotse niyo mpamvu ibintu iyi nkuru y'ikinyoma iri turufu rya politike ya kagame agendabwiri si yose yuko yahagarishije jenoside ko yarokoye abatutsi rikomeza riturendinga iyi myaka yose ayo mateka abinyoma rero akoje isoni ndashaka ko asibangana ibyo byose byabaye nari imibereye nta bushakashatsi bikenewe kuri ibyo kuko nari impari kandi mu nyumve neza nta byabaye abatutsi bo mu rwanda muri mirongo icyenda na kane barokotse muri ubu buryo barokotse ari uko ingabo za fpr zatsinsuraga cyangwa zigatsinda iza faru foru saramu rwanda izi bityo n'intera hamwe zikigezwayo zigatsindwa zigahunga tugasanga abantu mu karere tumaze gufata barokotse abapfuye abakomeretse n'abagihumeka ni uko abantu bagiye barokoka kagame yashakaga ko udutsinda intambara agafata ubutegetsi akaba perezida nta kindi piriyodi abakuye mu ma parafo mu ma mu bishyujyi mu mfunzo n'ahandi hose mu bw'ihisho uko twari twatsinze nyine twirukanye abo twitaga abanzi abo twari duhanganye kandi aho hose ingabo za arapiye aho abantu bavaga twahayoborwaga n'abantu babaga baturutse cyangwa abacitse bakaza cyangwa bagashobora kugera aho turi aho inkotanyi ziri maze bagashobora kwerekana aho hantu abantu bari bari uko abantu bagiye barokoka kandi n'aho twakoraga twatsinze ingabo za byarimana ingabo zacu zakoraga ibyo twitanye ni inga iriya niko twabonaga abantu twagomba kuhasuzuma mu mazu mu bwishyu abantu uko mwese murabizi barokotse niko mwagiye muboneka abari abari mu byobo ari abari heye nuko mwabonetse ko twagomba gucekinga iriya niko bimera mu gisirikare aho mumaze gutsinda murasuzuma nta munsi n'umwe higeze hagarikwa ibikorwa bya operashoni za gisirikare zo kuri safari cyangwa kwirukana ngo yigireyo ngo habayeho misiyo yo kurwana habakorwa abatutsi bariho bicwa icyo gihe igihe icyo ari cyo cyose dore aho kagame akunze kuvuga cyane n'abambari be yuko barukuye abatutsi honyine rukumbi rutoki muri kigali mu mujyi wa kigali kigali nk'uko muyizi yose n'u rwanda rwose ni ahantu hitwa muri senti famiye na semporo ahantu byagenze bite ahantu abantu nanone ku giti cyabo abantu bari bari hariya muri semporo na sefu famiye barimo kwicwa batorwamo abafite imbaraga bose bari bamazemo ibyumweru nibatarameze byari ibyumweru abantu bake bari basigayemo ko benshi bari baratujonjowemo barajyanywe abari babizi bamwe babicitsemo baraje batanga raporo kuri ntaremba bariginze amagambo babwiwe ndayazi igihe barindiriye ndakizi abantu barimo gushyira muri senti famiye nta ngabo z'u rwanda zari hafi aho zari muri ka kigali niba ari ibirometero bihengahe kuva hariya kuri senti famiye muri haze zegere rompuwe ingabo zari kami ingabo zari muri ka

ko badashobora kujya kurokora abantu kubera ko bitari mu nshingano zabo ariko kuri ntaremba kubera pureshe y'aba bantu babinginga bati mwaje gutumarira iki tuba barire abantu baradushyirana kandi muri aha ari twe muvuga ko mwaje gutabara baje koko kujyana kugendera kuri ntaremba baragenda barabaherekeza barabayobora bajya gushaka abantu bavanye abantu b'ibisinzengere bazi abakecuru abantu bakomeretse n'utwana iyo niyo misiyo yabayeho kuri ntaremba kuri pureshe y'abaturage kandi kubera ko nta mwanzi wari hafi aho muzambwira ahandi mu rwanda rwose rero niyamyye ariya magambo y'ibinyoma ya kagame n'abambari be rya turufu ryo guhagarika jenoside hariya magufwa ntundi busubireho hacuruzwa n'ibindi binyoma byinshi bigendanye no kurokora abatutsi muri jenoside akaba ariyo turuvi ryonyine akaba ari inkingi yonyine ihagaritiye kagame mu rwanda akaba ariyo pasi wadakoresha gukomeza gutegeka abantu akabayobya ayobya akiraza i nyanza kugira ngo bibagirwe yuko ari we ikibazo mu rwanda ubu cyateye n'ibyo bya jenoside akaba ari we ubakandamije ubatsikamiye ubuje u rwanda amahoro mu ruhando rw'akarere n'abantu ku giti cyabo ibi bimaze imyaka myinshi cyane binyuja ku mutima no mu bwonko kimwe n'ibindi binyoma bya kagame n'abatekinisiye be nk'akabarebe bahora babeshye isi byinshi kubera ko abanyarwanda bose baba baziritse iminwa abanyarwanda bose ubaha iw'ubwoba ari abo bose twarwananya intambara ntawe ushobora ko ni nk'amabuye arihariye ntabwo ntumenya ko babaho rwose kandi nicyo bakoze ari abo banyapolitike babaye muri fpr nta n'umwe wamenya ko babaho rwose urabyumva ni uko kagame yamenyereje abantu kujya bakorana ibintu akabakorera ibintu bikabitirirwa bakabizira bakabona bashira bakabona barimbuka ntabwo abanyarwanda abanyarwandakazi igihe kirageze ntimukwire kwemere ibiko bikomeza jenoside ahanini yongerewe ubukana n'inyota ya kagame yo gushaka ubutegetsi ubwo hano hagendeye igihe harimo habyarimana n'abandi ibyo bikaba ari nabyo byabaye umusemburo w'inganzangano zari zisanzwe zitutuma mu mitima y'abanyarwanda mu bwoko bw’abahutu maze bibatera umujinya kubera iyo ndege birara mu batutsi barabamara ha orutanative bi ha sitoroteje yindi yose kagame igeze aho yuko ntanakora nibyo azarengera abatutsi yewe n'abagerageje kubatabara bari baturimo barishwe barabuzwa barishwe abana b'abatutsi bagerageje gutabara imiryango yabo ndabivuga umusubiro barishwe benshi abandi bari bahabwa ibihano bikomeye ndetse kugerageza ku no kubivuga kugira ngo bajye gutabara bene wabo umuryango mpuzamahanga wenze gukora intervesheni ntibuze gutabara kagame yarawangiye kuko ntabwo icyo ari cyo yashakaga yashakaga kujya ku ntebe ngo ategeke igihugu murabizi mwese tubiziranyeho ibyo byose kagame yabikoraga abizi yari na mbizi yari cyane ko abatutsi bazicwa kuko yavuga ko ari kimwe na n'abariya nta mbabazi avuga n'urukundo na rimwe yigeze agirira abo bantu yahora aririmba akaba ari bo babumesheho aribo ndirimba aririmba kandi azi ibyo yabakoreye nta unite ni imwe ariko rukumbi rutoki ya gisirikare cya fpr yaba parato yaba kompanyi yaba batayo yigeze itumwa by'umwihariko ngo yajya gutabara ntabwo kurokora abatutsi bari mu kaga bari mu gati ya mu rwanda mu gihe cya jenoside haba mu mujyi wa kigali mbisubiyemo haba no mu gihugu cyose aho interahamwe zari bizi zirimo kwica abantu uburyo bwonyine nabisubiyemo abantu barokotse ni uko arapiye yarwanaga n’ingabo za Fari zamara kuvanwa mu karere akenshi abarokotse bashoboye guhisha bakazana amakuru cyangwa se akenshi abasirikare badukomokagamo bakajya kureba cyangwa tugacekinga iriya abo bantu nibo barokotse ni uko abantu barokotse byari mu buryo bwo gutsinda abo twarwanaga tugasekiwaringa elia tugaceka inga elia nangwa se gusuzuma uko twarwaniye mirwano tukabona abantu aho babaga hose baba mu byobo byumva abantu ngo baje ngo runaka yaje nkura mu byobo nuko nyine twubaga twakomboye tubafite ibyo rero ntabwo byakwitiranywa na rimwe uko hari uwagiye gutabara abatutsi bariho bicwa nk'uko kagame yabishyize kuri vajoni guhagarika jenoside nta kundi ihagaritswe nuko twiruka nyine abari barimo kwikora turabatsinda baragenda ibyo uwashakaye abyita uko ashatse kose jenoside yagomba guhagarara ko bayikoraga twari tubatsinze baduhunze rero hari hagamijwe gutsinda gutsinda abatwarwanaga akaba ari nako byagenze bagateshwa ibyo barimo gukora ibyo rero si ukuvuga ko hariho gahunda n'aba sitarategi zigeze zibaho na busa zo kurokora abatutsi wapi inzoza rero kagame ni umwicanyi ruharwa urwana no kwihisha no guhunga ibyaha bye yakoze akihisha muri buriya buyobozi kugira ngo atazafatwa n'inkiko mpuzamahanga akaba yikingira abanyarwanda akoresha iritorofu ryo guhagararisha jenoside no gukunda abatutsi n'uko abatutsi ngo mu karere benda kumarwa gushira kagame tumwiziye neza arashaka kuyoboresha u rwanda igihugu igitubuna ko n'abana n'urubyaro rwe kugeza apfuye ntabwo ibyo bikwiriye mwese rero bajya kurata no gushyigikira kagame no kumwamamaza kumufasha kwiyamamaza kwe ngo iriya ni kampene yo kongera kuhagarara guhagarara n'ibara bwa kane rya gatanu imibare ntabwo imibare nasigaye nyuma ntago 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 kwiyamamaza bugera kenshi nibyo arimo akora arimo ariyamamaza nibyo bimugereza muri za rwanda de araza gupurantinga intasi ze araza gupurantinga abarozi be araza gushuka abatutsi yuko ari bo ahagarariye kugira ngo akomeze abashore mu kaga kandi abenshi muri mwe kagame yarabahemukiye abandi benshi yarabamburiye abiciye abantu abandi yabahemukiye mu buryo butandukanye ariko ari ababa mu rwanda nk'imfungwa nk'abacakara ari namwe muri hanze murimo gupfa nabi muta umwanya wanyu w'ingirakamaro ngo murajya muri za rwanda de cyane cyane Kagame abatuma kugambanda no kuroga no kwicana muba mubaye ibyo byose iyo mubikora muba mubaye ubufatanyacyaha na kagame umujura ruharwa umwicanyi ruharwa kagame aba yaje kwitoza kwiyerekana no gucunda ikuba kwiriza amarira y'ingona kandi hano arabizi neza yuko azwi kagame watanzwe imbere hano waratanzwe rwose urabeye reka mve kureba iyo kagame inkiko ziragutegereje mwese abanyarwanda abanyarwandakazi inkiko kagame ziramutegereje muri iki gushyigikira umwicanyi ruharwa uhora acuruza genoside kandi ubwo yagizemo uruhare muzi kagame na politiki byose byacyuye igihe rero abakomeza gushyigikira ubuvugizi bwa nabi mwese bizabageraho ingaruka ndetse no kuba bakomokaho Banyarwanda b'ingeri bose banyarwanda mwese b'ingeri zose mu gihugu muzi ko mubayeho nk'imfungwa muzi ko mubayeho nk'abacakara abanyarwanda bose babayeho mu bwoba urukururo rwo hejuru icyo ni cyo gihugu kibabereye ubuneye perezida mushaka gutora ngo abayobore mwese mwese hamwe nimurwanya akarengane murwanye kubasibanganyiriza amateka kandi murwanye ubutegetsi bw'ingoma y'igitugu mu rwanda ngaho mwese nimugire amahoro y'imana